Umuhanzi w'umurundi Daramati wamenyekanye mu karere ka Afrika y'Uburasirazuba yiseguye ku bafana be avuga ko igitaramo yagombaga kuhakorera i Burundi yanze kugikora bitewe n'imvura nyinshi yaguye aho cyari kubera. Ni igitaramo cyagombaga kuba mu mpera z'icyumweru ku itariki ya 12 Nyakanga kikabera ahazwi nko kuri La Coloko Brasseau mu murwa mukuru Bujumbura. Yiseguye ku bafana ibaruwa ifunguye yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze kuri uyu wa 13 Nyakanga 2026. Daramati yagize ati nshavujwe cyane nuko nabataramiye mu ijoro ryakeye mu gitaramo cya Hyperlink Sunday cyari cyateguwe na Virginia Global. Ati byatewe n'imvura y'amahinduro yatunguranye muri iryo joro ikangizaho cyari kubera kuko hadatwikiriye. Kubw'amahirwe make umutekano n'ituze byanyu n'imigendekere myiza y'igitaramo twahisemo kugisubika. Imibereho myiza yanyu izahora iza imbere. Uyu muhanzi uri no mu banyamahanga bakunzwe mu Rwanda yakomeje ahumuriza abari baramaze kugura amatike yo kwinjira muri iki gitaramo icyizere ko bayabika neza bakazakitabira ku munsi kizimurirwaho. Ati mwihangane mubike amatike yanyu dore ko igitaramo kiri kongera gutegurwa. Twatangiye gutegura amatariki kizaberaho ndetse tuzabasangiza itangazo ryacyo n'amakuru yimbitse kuri cyo mu minsi ya vuba cyane. Usibye gusura u Rwanda ari mu bikorwa bitandukanye by'imyidagaduro, Daramati n'umwe mu bahanzi bo mu Burundi bamaze igihe kitari kinini mu muziki ariko bakaba bamaze gukorana indirimbo n'abahanzi nyarwanda bakomeye benshi. Uyu musore uri mu bakunzwe i Burundi afite You Love yakoranye n'abarimo Juno Kizigenza, Pyramide yakoranye na Kevin Kade na Kivumbi King na Singe yakoranye na Afrique. Izindi zamutumbagije cyane zirimo Madamu Kosho, Itambolize ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Kandi afuro kugira ngo amakuru nk'aya atazajya gucika nongera iyo tamu rudatama ahubwo rutarama. The Ben uri mu bahanzi bakomeje kugarukwaho mu itangazamakuru yavuze ko nubwo Coach Gaël ari inshuti ye magara bishobora kugorana kongera gukorana mu buryo bwa kinyamwuga kuko yahitamo gukomeza kubungabunga ubucuti bwabo aho kubushyira mu kaga bitewe n'akazi. Ibi yabigarutseho mu kiganiro cy'itangazamakuru igihe ubwo yarashyiriweho impano yahawe n'abafana be baherutse kumushimira uko yitwaye mu bitaramo bya Samakawutiri Tour. Aha akaba ariho yabarijwe niba bishoboka ko yazongera gukorana na Coach Gaël. Ni ikibazo uyu muhanzi yabajijwe kuko hamaze iminsi amakuru asa nabica ku ruhande ariko aca amarenga yuko basubirana mu gihe Coach Gaël na Bruce Melody baba batongeye amasezerano y'imikoranire. The Ben yabanje gushimira Coach Gaël amuvuga nk'umwe mu bashoramari bafite uruhare rukomeye mu iterambere ry'umuziki nyarwanda, ashimangira ko yashoyemo amafaranga menshi abitewe n'urukundo ukunda kurusha inyungu yawukuramo. Yagize ati twagize abantu batandukanye bashoye imari mu muziki nyarwanda ariko sinzi niba hari uwawukunze akanawushoramo nk'uko Coach Gaël yabikoze. Nge mbona yarabikoze abitewe n'urukundo rw'umuziki n'iterambere ryawo atari inyungu. Nanjye ndamukunda cyane nubwo bidakunze ko dukomezanya, arabizi ko mukunda kandi mwubaha. Kubyo kuba bakongera bagakorana, The Ben yagize ati urumva bavuga ngo ibidahura ni imisozi. Nge nemera ko n'abantu badashobora gukorana, gusa ngewe nzi yuko meze n'ibyo nsaba mu kazi bishobora gutuma bitoroha. Ntekereza ko Coach Gaël yabikora ariko ku ruhande rwanjye byaterwa n'ibiganiro twagirana. Ikindi nuko ari umuvandimwe wanjye, aho kugira ngo dukorane hanyuma
tubishwaniremo, nahitamo ko akomeza ibye nanjye ngakora ibyanjye, ariko tugakomeza kuba inshuti magara. The Ben na Coach Gael batangiye gukorana muri 2021, ariko imikoranire yabo ntiyamaze igihe kinini. Mu mishinga bakoze harimo indirimbo Why yahuriyemo na Diamond Platinum. Nyuma yo gutandukanya, Coach Gael yatangiye gukorana na Bruce Melody, imikoranire imaze imyaka 5. Icyo gihe gutandukana kwa The Ben na Coach Gael kwatumye havuka umwuka utari mwiza hagati yabo. Gusa nyuma y'igihe baraganiriye, biyunga, bemera gushyira ku ruhande ibyo batumvikanaho, bongera kubaka ubunshuti bwabo. Kandi afuro kugira ngo amakuru nk'atazajya gucika, naho ngende iyo tamu rudatama ahubwo rutarama. Umukinnyi w'amafilimi w'umunya-Nouvelle-Zélande Sam Neill wamamaye cyane kubera gukina filimi y'uruhererekane yitwa Dogit Alan Grant muri filimi y'uruhererekane ya Jurassic Park, yapfuye afite imyaka 78 y'amavuko. Amakuru y'urupfu rwa Sam Neill yatangajwe kuri uyu wa mbere. Umuryango we wavuze ko yazize urupfu rutunguranye. Muri 2023 Sam Neill yatangaje ko arwaye kanseri yo mu maraso, indwara yamusabye kuvurwa igihe kinini. Nyuma yaje gutangaza ko yakize. Neill yamenyekanye cyane ubwo yakinaga nka Dr. Alan Grant, umuhanga mu by'ibinyabuzima byo mu bihe bya kera. Muri Jurassic Park, imwe muri filimi zakunzwe cyane mu mateka ya sinema, zishingiye ku nkuru y'abantu bahangana n'ibisimba bya kera byazutse. Mu 1990 yakinnye nka Captain w'ubwato w'intambara muri filimi The Hunt of Red October, naho muri 1981 agaragara muri Omen ya gatatu The Final Conflict. Yakinnye kandi muri filimi The Piano mu 1993, yaje no kwegukana igihembo cya Oscar. Sam Neill yavukiye muri Iroma, Omang muri Ireland y'Amajyaruguru, ariko yimukira muri Nouvelle-Zélande afite imyaka 7 nyuma y'uko se wari umunya-Nouvelle-Zélande asezeye mu gisirikare agahitamo gusubira mu gihugu cye. Amahirwe akomeye yabonye muri sinema yaje muri 1977 ubwo yakinaga muri filimi yo muri Nouvelle-Zélande yitwa Sleeping Dogs, yamufashije kumenyekana no kubona izindi nshingano muri filimi nini muri Australia ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Kandi afuro kugira ngo amakuru nk'aya atazajya gucika, naho ngende iyo tamu rudatama ahubwo rutarama.